Mpagaze hano muri aya materaniro y'abera, urupfu Satani yari yaraguteguriye ntabwo ari ugomba gupfa. Amen, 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 amen. Iri joro ndimo nzenga, Imana yambwiye ngo abafite ubwoba bwo gupfa muhumure, nta rupfu rubariho. Amen, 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 amen. Imana inyeretse umuntu atanga inga enye, azitanga mu bapfumu kugira ngo ibyawe birangire. Hallelujah, hallelujah. Tarasinimoseyatara kabiri, agenda agurira abantu, abaha amafaranga n'amayoga. Mu kubasengereramo yagiraga ngo ubuzima bwawe burangire. Hallelujah, hallelujah. Ndimo kurwanura, ndagira ngo unyumve neza, ndi umuhanuzi w'Imana. Tasika pori ya sabo wazamuye, haleluya. Hallelujah. Uko yagenda abakonegita atanga amafaranga, niko weho wagendaga uyabura. Uko niko kuri. Ndakumva. Wari ufite amafaranga menshi. Menshi cyane. Wari ufite imodoka, igipangu uzabamo ngeya, ukabura aho nawe uziparika kubera ubwinshi. Hallelujah, uko niko. Ariko guhera iyi saha nta na moto iparitse. Uko niko kuri. Akandi, guhera icya kabiri, bamaze gusopanya amahirwe yawe, bakuroga umwuka wo kutabana n'abadamu n'umudamu umudamu. Hallelujah, hallelujah. Washatse urugo rwa mbere rurasenyuka, biragenda, niko bimeze. Cyane. N'uwa kabiri umurongoye arakara gato, yasubira iwabo, yasubiye iwabo. Cyane. Bisifo wagiye kumucura, baranga ngo keretse ujanye ingana n'amashu. Cyane. Ukaja kumukura. Umubare mwinshi urenze rwose. Urenze inka nyinshi cyane. Baguciye inga n'agaka. N'agaka. Uko niko kuri, pasiteri. Imana iguha icyubahiro kandi ikongerere. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ibyo avuga pasiteri ntabwo akabya, uko niko kuri. Pasiteri, nakubonaga kuri YouTube ku wa gatandatu. Reka mbahe ubuhamya. Naje hano hari ugusenga ku buri muntu kugenda atanga ikibazo cye, ducaho turagenda, nta nubwo twatinze, amasaha yaragiye. Ariko umukozi w'Imana, ibyo uvuga pasita, jyewe simfite ikintu nagukorera, ahubwo amavuta y'Imana akongerere. Amen. Kandi Imana ikongerere. So ku buzima bwawe, bamaze gusopanyiza inzira abantu, umuntu yaragiye amaze kugurirwa, amaze guhaga, ahawe n'amafaranga ngo bakurangire umuvuzi. Turimo kumvikana? Ndakumva cyane. Umunsi uyu muntu yaje kukurangira umuvuzi, niwo munsi wari kurara upfuye. Yaramubwiye ngo reka tukurangire umuvuzi. Murimo kunyumva neza? Mu kumurangira umuvuzi, amujana kuri wa mupfumu hahandi wa mbere, nawe araguriza ugenza ubuzima bwe. Haleluya. Guhera uyu mwanya tuvugana, wagiyeyo uhendahendwa, utazi iyo ujanywe. Ko niko kuri, ko niko kuri. Guhera uyu mwanya tuvugana, mbonye Imana yishe connexion y'uyu mupfumu. Haleluya, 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 haleluya. Imana ihabwa icyubahiro kandi ishimwe cyane. Kandi guhera iyi tariki, umugore ntabwo uzaja kumucura, aricura. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ariko hari abantu baje muri aya materaniro Hallelujah. ngo bazamure haleluya y'Imana mu izina rya Yesu. Hallelujah. Ola sakata boshayadra, ibyo wagwaniraga byanze, ushora bajya batwara. Hello? Ku buryo bari baramaze kugufata nk'igipupe, bari bakeneye kubona amafaranga ujana iwabo, ubona amafaranga umwana bibera, ariko umugore ntibamuguhe. Haleluya. Yewe, ndamuguhesheje, araza mu izina rya Yesu. Kerase pone kitereba. Haleluya, haleluya. Mbega Yesu yamamare! Wazamuye haleluya! Yesu yamamare! Yego. Yesu yamamare! Yego. Wazamuye haleluya! Haleluya.